umugabo nakugira ngo ankubite ni akantu gatoya cyane rwose kadafite gahunda. Mukandayisenga Claudine wari warashakanye na Kayitani ku buryo bwemewe n'amategeko bakabyara n'abana bane nyuma bakaza gutandukana ku buryo bwemewe n'amategeko, niwe wakubiswe bikomeye n'umugabo we baje gusubirana aho kuri ubu yaranatwite inda ya gatanu. Abo bari baturanye mu kagari kandate mu murenge wa Kiziguro mu karere ka Gatsibo bakaba babwiye BTN TV uko batabaye hashyira saa saba z'ijoro. Nasanze ari ndembe nahuruye umugabo adahari cyasasite z'ijoro, yakuzwe ibintu bihagije cyane. Hano ibi byose ni ingoma gusa afite, babanje kubanaho nabi ubuyobozi barabatandukanye. Nitwe Imana ngera twabimenye nka saa sita, ariko ngo n'ubundi byatangiye ngo mu masaa tatu, noneho aramwiherara mukubita mukumukubita, ntago twamenye ibyo ari byo. Utwana ngo nitwo twaje duhuruza hano ku rugo tuvuze indoti papa yishe mama. Ubwo ni uko abaturanyi babimenye, aba mbere bahageze noneho niko kuza bamubwiye bati Kayitani urakora ibiki, ngo yavuze ngo reka ngo nta kibazo yari ngo ntago turimo kurwana. Barongera baragenda, niko kongera aramukubita bihagije. Ubwo nibwo abantu bagarutse. Umugabo ntuza ninde harya Mutsinzi niyo waje ngo akubita urugi cyane, arakubita ati Kayitani sigaho. Ubwo niko ko nakinguye ahita ngo agende yambaye ikabutura imyenda yitwara ku rutugu. Umugabo yamukuyemo atari umugabo we, mbona yanegekaye yamukubise rwose umutwe yawangije cyane ku buryo yavuze ni mujyane kwa muganga. Nanavuze natabaye debile ashobora gupfa, ibintu bibiri adapfuye abi debile. Bukwiye gukurikirana uriya mugabo kubera ko yahohoteye umugore biteye ubwoba. Mukandayisenga Claudine twasanze ku bitaro by'akarere bya Kiziguro yabwiye BTN TV ko umugabo yamuhozaga ku nkeke, aho ngo yavugaga ko aryamana n'abandi bagabo ari nacyo yamujijije. Ngira ngeso yo kuza atashye ari nka nijoro akaza akambwira ngo mfite abagabo bandongoye kandi asanze ndakinze ndi mu nzu ndaryamye. Nk'abagasaba abagabo bandongoye koko nta usanze hano, ko nta uzi inshuti yanjye, ko nta telefone ngo namuhamagaye, urumva nabaza nyine. Ati hoya wowe bisobanure gusa tubivugisha ukuri, ngo nkakomeza nkakwitwambazwa ibyo ngibyo ngo nimvugishe ukuri paka. Yaje ambaza ngo nisobanure ngo nagwizera ko nta bagabo bahaje mu rugo ngo bandongoye. Ni rwose nawe se hari abo nziho ngo hoya ngo bivugishe ukuri, arankubita paka no kongera gutya. Ni ingume nta kindi nta kintu yaba afite n'intoki ze. Akongera ndifuza ko yagira icyo ambarira mu byo twakoranaga, nkongera nkajya kuba mu mugabane wanjye n'agabane y'abana nawe agashaka bashaka. Bamwe mu baturage twasanze kuri ibi bitaro babonye ibi batangaje ko bidakwiriye, aho ngo uyu mugabo akwiriye guhanwa bikomeye ngo kuko uburyo yagize umugore bigaragara ko yashakaga kwica bitaro gukubita gusa. Njyewe ngereranyije uko mbibonye nawe yahanwa n'ubundi bakanamufunga n'ubundi bagakomera icyaha kitarabuni nkaho yakabaye yamwishe. Uyu mugabo akwiye gucishwaho akanyafu kuko kurano gukubita ashaka kwica ntabwo ari uguhana bisanzwe, kandi nta nubwo amategeko y'u Rwanda yemera kwihanira. Kayite Sikrere uyobora umudugudu wa Murehe yabwiye BTN TV ko aba babanje kubana byemewe n'amategeko, nyuma bakaza gutandukana nabwo byemewe n'amategeko, gusa ngo nyuma baje kongera kwihuza. Avuga ko kugeza ubu uyu mugabo bakimushakisha kuko yahise atoroka, aho yanatangaje ko imitungo ndetse n'ubushoreke ari bimwe mu bituma imiryango myinshi hano itabanye neza, dore ko n'abaturage bavuga ko ibi biheze cyane. Njyewe nitwa Kayite Sikrere, ndi umuyobozi w'umudugudu wa Murehe akari kandatemwa umurenge wa Kiziguro. Babanje kubanaho mu buzima bwa mbere barasezeranye, babana nk'umugore n'umugabo, bigiye mu rukiko bakora divorce basa nk'aho batandukana. Umugabo twasanze yagiye yaducitse kuko nari navuganye n'umutekano nahita amufata araducika, ntitwamubonye duhita twihutira ko umugore ajya kwa muganga, hanyuma tugakurikirana n'umuri ikibazo cye ari kwa muganga. Geza n'ubu twari tukimuhiga dushakisha ahari, kuko kenshi na kenshi twagiye inshuro nyinshi turegiye tuvuga ko tugomba no gushyiraho irondo ry'umwuga rikamufata, byaba nijoro byaba ryayo cyangwa aho yajya hose. Muri ibi bihe ntabwo ari byiza, kuko muri iki gihe imibanire y'umugore n'umugabo muri iki gihe abagore barapfa imitungo, cyane cyane barapfa ubushoreke, abagabo barajya mu bushoreke ugasanga bakangiza imitungo y'abagore babo bayijyana mu handi mu bushoreke zabo, ugasanga ntabwo ari byiza. N'ubwumvikane buke bitewe n'abantu n'umugabo yenda akaza ati bimeze gutya mu rugo
ya hagera ubwo ugasanga batangiye kurwana se cyangwa n'iki n'ubwumvikane buke buri munsi ubuyobozi bukwiye gukurikirana uriya mugabo kubera ko yahohoteye umugore biteye ubwoba ku buryo twese twahageraga abantu bose bagatangara cyane ati kuko twaje dusanga bamusindagije yicaye hano baragiye ati nimunshakira aho kuryama batihanganiye dushake moto kujyana kwa muganga nuko moto byari saa sita na yenda n'igice gutyo kuko yari yabyimbye cyane z'ijoro yari yabyimbye cyane atareba umwana niwe bagiye batuma umwana aragenda amuzanira utwenda baramwambika nuko abagabo bakoresha buryo ki baramutera bamushyira kuri moto baramujyana batabajwe nge ntabwo ntuye hano hafi ni mu wundi mudugudu wari hirya ariko twatabajwe bati mushiki wanyu arapfuye mvuge nabo bambwira ko bageze kwa muganga noneho muguva kwa muganga yatashye iwacu ntabwo yatashye hano nubwo buryo nabimenyemo ameza ati kugeza mu kondisiyo afite imeze ararembye cyane cyane wamukubise yibasiye umutwe yabyimbye cyane ubwo rero ikindi gikwiriye gukorwa icyakorwa hagati y'aba babiri cyangwa ku baturage bose yaba hagati y'abana no ku baturage muri rusange kugira ngo amakimbirane mu miryango ye yahagarare ibyahano byo birihariye kuko byo byatewe n'ubuharike uyu mugabo afite abagore babiri wenda mu zindi ngo usanga hari monogami atari poligami wenda hari ukundi ku buryo wabigoragoza ariko umugabo afite abagore babiri bivuga ko yaje akubutse ku wundi mugore wa kabiri atuye ruguru hano mu isantire noneho akumva ko ubwo buhari cyakora hakurya cyangwa ubwo busambanyi akora hakurya n'uyu yaba abukora mu gihe aba adahari bampamagaye saa sita na mirongo ine bamaze kumpamagara umudamu duturanye arambwira ati ese umuntu yica undi tumubazwe ndavuga ntahari reka mpurure nabyutse ndagenda ndareba pe umugabo yamukuyemo atari umugabo we duturanye amaze kumukuramo mu by'ukuri umugore yaje yanegekaye ndetse cyane ye umugabo yaje arambaza arambwira ati uyu mugore muhaye ubusambanyi ndetse nkagira ngo nisindwe wenda by'uko umuntu yaba yanyweye inzoga maze kuvugana nawe umudamu baramuzana dusanga yamukubise yamwononye umutwe ahantu hose njye nabwiye uwo twari kumwe ndamubwira nti ntabwo bishoboka umuntu najye kwa muganga rero ndetse n'umugabo nabashije kumuhamagara mu kanya gashize n'ibintu wakoze ko atari byo njye yambwiye ngo ibyo yakoze ngo birakwiye kandi birashoboka yavuga ko impamvu yamuteye kubikora ari umusambanyi umugore yashinzaga umugore umusambanyi rwose nubwo asohoka yambwiye ati ni umusambanyi ndetse nabajije no kujya mu baturanyi nanjye si ndi umuyobozi mu nzego zose ariko ndi umuturanyi bambwe nabajije barambwira bataramubeshyera n'ibintu bitwaza rwose yaba ari umusambanyi ukurikije nkawe wahageze byari bikwereka mu gihe uko yamugize oya njyewe namufashe umugore ntihagararaga mukoraho mbona yanegekaye yamukubise rwose umutwe yawangije cyane ku buryo yavuze ntimujyane kwa muganga nanavuze ntatabaye debile ashobora gupfa ibintu bibiri adapfuye yaba debile mubonye n'amafoto yabibereka ibintu nkubwira ni ukuri hari abagabo benshi mubona rero kugira ngo amakimbirane nk'ayo miryango abe yacitse kuko ntari umuyobozi simbe n'umuntu wundi ariko ndi narabibonye mu bintu ubuyobozi bugendera ku bitekerezo by'abaturage burya kenshi umuntu wakoze ibyo bintu agomba guhanwa kuko impamvu nayigenderaho hari isindwe hakaba n'ibitekerezo by'umuntu ngenda muhamagara aho mpagaze aha kuri telefoni ambwiye ko nta kintu cyanjye ashaka kumva byakoze ari ukuri ibi mvuga mbivuze ubitangaze no kuri radiyo nta kibazo nyaramwe ngo ibyakoze birakwiye bagezeho rero bongera barabana ku bushuti barumvikana barabana twari tuzi nta kibazo bari bafite ubu ngubu
sinzi ukuntu impanuka zabo zaba zaje bisanzwe bikaba ubwo bagiye kubatandukanya leta mbere ijya kubatandukanya ntabwo byari si urugomo muzindi ngo ho biba bimeze gute muzindi ngo ni buhoro buhoro nuko tuba tugiye tubanye n'abandi ku kigo kugira ngo impamvu mu ngo tutumvikana n'abagore ni ubwumvikane buke dufite ubushobora ngo ubu mugore hanyuma ibibazo byinshi byifuha by'ubwo umuntu yabaganira n'undi ugasanga aravuga ati njye ntabwo nyiri umugore wawe cyangwa se sindi umugabo wawe ugasanga nicyo kenshi ingo zituma zigenda zisenyuka gutyo gutyo hirya no hino mu gihugu henshi hakomeza kugenda humvikana impfu ndetse n'ubushyamirane mu miryango abenshi bagahuriza ku mitungo ubusinzi ndetse no kutanyurwa nka zimwe mu ntandaro z'iki kibazo tukaba twabibutsa ko mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda ingingo y'121 ivuga ku gukubita cyangwa gukomeretsa ku bushake umuntu wese yaba abishaka ukomeretsa undi amukubita cyangwa se amusagarira ku buryo bwa kiboko butababaje abakoze icyaha iyo icyo cyaha gikorewe umwana umubyeyi uwo washyingiranywe cyangwa umuntu udashoboye kwitabara kubera imiterere ye ku mubiri cyangwa mu bwenge ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 8 ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni 2 ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda.